Ibyumba birahari, icyumba kirahari. Ugiye kuzana nande? Ngo iki? Afite imyaka ingahe? Imyaka 7. Uwo ufite ingahe? Mbese kandi wa mugabo ubazaguha nyoko. Ufite imyaka 50, ugiye kuzana umwana w'imyaka 7. Shaka ahandi umujana, ntumunzane mu irogi, hava utazamfungisha. Ziba ubushize wabonye urokotse wazanye imyaka 15, bazagufu wajya urareba abantu bakuze. Oya, shaka ahandi umujana. Nta kibazo, reka ngahombe. Cyaba uyu mugabo ntiyumvaga kuzenga Imana bazamudunangira. Siko umwana w'imyaka 7 si umwuzukuruzara? Ikibazo urumva, mwiriwe. Makuru? Ni meza. Karibu. Asante. Bite? Muraho. Makuru? Meza, ni meza. Yego. Kuma mubwire nyine turebe. Kabo wamubwire mama mwashaka lodge. Icyumba? Icyumba. Ni wowe wenyine? Uri kumwe nande? Ni ukuvuga Wowe. ngo Wowe. Turi batatu, ndi kumwe n'uyu. Wowe uri kumwe Na n'uyu. Mwese se? Nta kibazo. Ubwo nyine uradushakira icyumba Ahubwo kinini nyine cyisanzuye. Cya cyumba nyine ntuba ufite simple se, ukajyana yayindi igize ijya double nyine kwa kundi. Kamanze ndebe ko haraboneka. Ndaje mba kamanze ndebe. Mwebwe ntimugire ikibazo, urumva, ntimugire ikibazo. Uyu ndamwizeye, niyo mpamvu navuze ngo tuze aha ngaha. Aba afite mbega icyumba kigari ni gito. Ikibazo uri gutinda. Ni njyewe utanga. Ariko ubuze korani inama zawe ni Njyewe inyamibwa. utanga, njyewe witwa Kabwana Seseka kwa injinia wa karitsiye, njye ni muzehe uko bakubwiye. Wowe uri kubona ari umusaza. Abantu bose abanzi cyane. Wa Kabwana. Urumva rata? International. Wowe uranabizi, urumva areka abanza azirebe. Mwazire. Shushu be. Ariko ari gutinda. Areke. Ariko se yagize Njye ndi cya hafi. ready, ndi ready, harabura mwese. Uri ready rata? None si murarara? Turarara. Biraza guteka, biraza guterwa, ariko Rero ahantu hahari ako ngwino manze. Ariko ntabwo turara. Ngwino nkwereke. Yaba ari ugiye uyobewe ko kiriya ari igihugu. Tugendere rimwe. Mubanze murebe. Ugiye kumwereka. Mubanze murebe, njye ntabwo njya nkumva udushambure Ugenda turi. wari wambaye. Reka mubanze mugende murebe ari igitanda naryamaho njye. Uyu burogi bunuka, reka. Wa nta kibazo. Chérie, Ni fresh. Nta ribi. Ariko se ngwino hano, ngwino hano, ngwino hano, buretse gato. Hari ahantu kunyeretse ni hatoya, karakumva ni gato. Cyo uzi inama nakugira? Ubonye wenda rero twagenda njyewe akagenda. Oya. Umuntu. Oya, haya ntabwo ari hato. Magabanya amagambo, gabanya amagambo. Mwazanye amarangamuntu se? Irangamuntu njye mfite Wayaguha mituweli. nyuma se igikorwa kirangiye k'umuntu. Mituweli zanyu zirihe, ko arizo z'ingenzi? Nkurikiza abantu batatu ku muntu umwe, cyane cyane iy'uyu niyo ikenewe. Mituweli yawe irihe? Njyewe ndayifite, ndayiguha nyuma. Ngo? Ndabizi. Abandi babanzi babitanga. Arayizigira. Arayigira, ndamwizeye. Ndayifite. Arayifite. Ni ukuri. Ejo bundi hari uwajya hano arahapfira, reka. Ahubwo Ese nakwicwa n'iki? Yazanye n'umugabo ca umuhini, nimba yari ifite metero 3. Oya, none. Iyo yaba ari imihini veni, njye nta kibazo. Ihinguka mu ntugire ikibazo. Dore ni ukumuzana muri ukwiyemera. Kandi we. Rebaga amatuza. Aya amatuza ntagukange, ahubwo ubanza urebe Ndimo. Ibyo biri kujegerera mu kuvu. Ubundi reka mvure vie, mfite nyashi y'inyuma nkagira n'iy'imbere. Gira vuba ahubwo, gira vuba cyangwa turagira. Ariko wahereye kuri biriya wandika. Amazina gawe? Gacaki. Siko ninde? Kirisimasi. Nyoko? Kampanzi. Uvuka he? Hano neza, hano nyine munsi Nimero y'akarere. y'irangamuntu? 8311148144. Nijye ubanza. Amazina gawe? Yanditse mbere. Chérie, mubwire, mubwire. Njye nitwa Mishu. Ayiwe urambabaje yego. Siko ninde? Kazitunga. Nyoko. Nyiratunga. Urumva ubwo bya kabwana seseka kwa engineer wa quartier. Niyo mpamvu nawe ari Kazitunga ari itunga. Wewe uri nde? Badman. Wavuga amazina gawe amangu. Ba iyo mutazakuramo umuntu umwuka umuntu akabura harabakura. Badman. Ariko hano nawe uhagiriye ikibazo tuba dufite amazina gawe n'imyirondoro ukagira ukuntu tugukurikira. Ibintu byose bishyira mu rwego amafaranga se muje hehe? Amafaranga muri hari inzu yabase ngendishyura. Ubwo ngiye kubara icumba guyuwe ni era. Angari kimwe icyumba ari kimwe. Si kimwe tubarebye se? Cya cyumba nari ncaga 4000 mugiye kwishura 8000. Ushaka kudukorera mu mufuka? Icyumba kimwe kivamo ibyumba bine gusa. Ikibazo cy'amafaranga. Oya amafaranga se ngiye iwanjye. Amafaranga ngiye iwanjye arashonje bari nyinda ku mutima. Ndanankuramo gake gake. 5 8 aruzuye. Ariko ndabanza kuko ari njye wishembe. 8 aruzuye. Sawa sawa. Kandi tubi 8. Umwetere umusarana be murangiye nk'uko mu nyungu. Ariko kumugeza. Ariko se bite byawe? Oya mwangurire ntabwo ndemera wa. Ntabwo mbafite ibirango. Kwigura cyubatswe n'iby'ubwenge. Batatu. Bana sira. Hano gufata wenda n'inoti ngo bakuremo imwe. Mbona mumwishe. Nasuba koko murukumuriraho cyo kododa. Mukuraje. Umbase rero mutansengera ruguru sicyo. Haje nk'umweru. Ni karibu. Mwiriwe. Yego. Makuru ki? Ariyo nakubwiye tugakomeza tugatunga. Nta rutakunyanda ibyo mugazazandika nabi. Mbona ushaka icyumba? Itonde gato ariko kanyuma kamuze. Ese turi hano kwifotoza. Ariko ushaka uri mu bipaka neza. Nubwo nawe neza rubanda ngiye urabona. Nakuze. Ngo ni bete. Itonde gato. Singira neza. N'umukobwa. Tuwera wicara. Katuwe tuganire gatoya. Baby ntabwo naganira amagaze ngwino twicara. Ibyawe ariko. Girana amazina gawe. Nshaka kwicara. Wende. Nshaka kwicara. Wicara neza. Hano hasi se. Ntabwo tuganira. Aravuze ngo nshaka. Wambanya amagambo ariko. Nikiturira modoka tuzari kwirembo. Yego natamuzira. Nako boss. Tatije kumukira hano. Usaba turangiye. Muze mwicara ariko mwicaye. Tutegereje. Tunaganira rero gatoya mugani. Yego. Mwakoze neza. Urabona ko tujya kuruhuka. Wowe ni mwiza uko. Hano hari umuki. Aha. Ndibeshe. Ndetse ufite imyaka ingahe? Itore turakubwira. Ufite imyaka ingahe? Indese. Wewe. Yewe. Wewe nkaba kabona uyibona wowe. Mbibwire. 5 niyo. Itari. Ariko ntabwo yanjye ndacyafite gukunda. Muraja muri 12. 12. Oya, muri 1.2. Twakubaze icyo tuje gukora. Si ubusambanyi. Oya tuje kuruhuka. Aho twakagiye Gisenyi. Gusinyitse mukeneye icyumba. Si icyumba mukeneye. Icyo bashaka kuzatanisha ubundi. Ahubwo ndashaka ikibazo cya fagitire. Fagitire? Kunyereza shaka. Amanze ndeba ahari. Ndeba ahari. Umukunzi. Ariko ariko mana. Uretse ga. Nawe turamenya se? Kada. Bazina kugeretse. Abahungu rero nabo bari gukora ibintu bitari. Ariko aya nashiye rwose. Ubwo koko mo kwari kurira ntabwo muri kuramarira oya mumugire n'impuhwe cyangwa gusa rwose. Abanya amagambo ariko. Mbasha. Wamuduhoreye nawe ndagahumeye. Ese ko upfutse umutwe. Uretse gatoya hari hagiye kuboneka. Yewe rero. Ni heza. Ibiti by'imiyaga, haratuje. Narabiteguye rwose ku mushinga. Namaze nagutegura. Ndavuga ini hari abakenera buriya iyo ushaka no gukora ubukwe. Dore hariya mu Kivoka munsi y'irapo. Niho ntanga umuntu ushaka kuhakorera ubukwe. Ariko mara ndafite umubumba nawe uramukerereza. Mbese siko abantu harapfiramo umuntu koko. Ahantu bari kurwaniramo. Abantu abarwayi. Reba ukuntu ahantu haba hasa bari kurwaniramo imbere, bajya ahantu bari kurwanira. Uriya mukobwa yaratugaruriye. Mwamutanze kuva, mwamureka kuva. We! Wa mukobwa yasinziriye se, buriya yaryohewe. Muze mubanze muhagurutse uyu mukobwa. Ntasigare aha ngaha. Kumwuka rwaheze. Yaga siporo, reka nkubwize ukuri nibagiwe. Izi siporo nawe wazikora. Ninde rero ufite? Ninde mbona mufite metero? Ntabwo tugarure muzi, tugarure icyo cyata. Ya mukobwa! Ese ko musiba mutema mworoshe. Urebera ko. Ariyorosa sha. Kariya kazi dukoze wowe wabona imbaraga zo korosa umuntu. Yewe! Ndahaguruka sha. Yeee, reba kure yaruje umuhagurutse nyine. Ntabwo njyewe wasohoka. Atatugaruye se? Birabareba. Tuyamusigiremo? Jyana sha. Irahumura. Ihangane umanuka neza se utagwa. Utyo. Cyo genda rero. Genda, suza inzira mwaturutse muri kuza. Nicyo gutagataga. Genda nyine. Uraba wicaye hano. Ufata akanya. Cyaho rero ufata akayaga. Ako se bakwishyuye angahe? Be bakubwiye ngo baraguha angahe? Muze gabanya nako bose. Gabanya amagambo. Si ibyo urambaza ibyo ukenera kureba. Busyo kayaga kaza. Ego ko. Mbe mwebwe muri 12. Turajya muri 12 abaye. Nimba ari uko Abari bari muri b'ingenzi bahagize nka mpenge. Najya muri 16. Nimba ari uko nguko abantu Abari bari muri rimwe itonde. Nimba ari uko nguko abantu bameze. Bari rimwe se wabwirwa n'icyo ngo bebe. Sana amafaranga rero. Muri kangahe? Muri kangahe? Wandetse. Muri 0.2. Urumva se nari kumwe n'aba bagiye. Najya muri 0.2. Ni heza ariko. Ugurisha mpamagare. Ngo kuri telefone se kanishyire muzehe ikibazo. Bitewe ariko uvutika. Mu ishyamba afite ikibazo. Ese uri kumwangira? Ese muje mutabyumvikanye? Ntabyumvikanye. Simbonye uko abandi babagiye. Ndabwirwa icyo numva natwe mutari budufatanye. Bangahe? Muzanye n'abari mu tuzanye. Kubona na muzehe yafashe. Wangara nugera iwawe uzashaka Kubona na muzehe yafashe. Ari umwaje. Reka mwishyure tu. Muzehe ni wafashe aho kuri uriya ugiye. Ufate iki? Fata ku Reka kunesha umuntu w'Imana. Umukobwa uzanye yasinze aragutesha umuntu. Izina ry'Imana. Afrika tuvuye gutembera. Nangahe twishyura hata muzehe? Nzanye imbaraga n'2000. Turamarana iminota ingahe? Ushobora kuzatanisha. Ni 8000. Ariko ndagwa mu gitondo. Bebe ntabwo wanyishyuriye. Mu gitondo ko nanjye ndaba nitaye mu rugo sindamenya ngo murataha ajyanye. Ubwo niwe. Ntabwo wanyishyura ayo mafaranga. Ndagwa mu kanya. Ibintu bingahe byonyine? Nawe si genda nawe tugende. Ese utazi ikikuzanye? Nazarenze uko ari ubwo bufaranga bungana. Ndajya kwiseta. Ariko mana ngwini neza akababuro. Kikoze muzehe. Usazura bweze ariko shaka nawe umukungu. Itwana duto cyane. Ari posteri rero yaragabana nkawe. Nibona abahanga bazaga hano. Tutwana twatugabanya amafaranga. C'est une rapporte sur PP. Yego. Je suis Porto. Amaye ajya mu hangari. Ariko si ubwo ntabwo ncenzera. Ko atagampaye wuzuye. Abasha. Kabaza amafaranga gange. None ngo atahagiye. Ni umusaza. Ego ko ajyanywe kudoda icyara imashini. Akobwa nabo rero. Ego mama rero. Murara. Nk'umuyungiro w'amaboko. Koko kudomagira. Umva se, uri kumucinya mwamenya mutantabara inzu. Dore dore dore. Ntiwumva se ko nyine se ko ari guhumbura inzu no kumucinya? Ibyo nakubwiraga rero. Oya, nibyo biragaragara ahantu z'ubuvuzi. Mukomere. Ni karibu. Bamuze bimeze bite? Amazina gawe? Ubu ntawe ufite imyaka ingahe? Uko damuraja. Si nk'umuhungu wawe. Ni 8000. Murarara murahita mugenda. Sawa da mubambure. N'umwana. Amusinyishize. Ni heza, hantu ni heza. Ni heza dusura ukumva akayaga gahari. Kagomba yobera aha. Hari ikindi gihe ukeneye se? Abonye nyine ko turi abakiriya natwe. Ubu byananyobeye ubu. None se niba akora ibyo bintu? Mwihangane gatoya. Manze nkumutse. Nkumutse? Habaye iki? Habaye Nyabarongo. Tebuke kandi. Hari ikindi gihamya se mushaka? Wensi ko ibintu bishobora kubera mu mudugudu. Se ko ari umusaza noneho? Cyane. Bari gutinda kandi ntabwo umuntu yahita abatesha. Murasa nk'ababategerereje aha ngaha. Turabona nta kibazo. Muze. Mwaba mwicaye. Muze. Yego. Uyu ni umuyobozi aturutse ku kagari. Ni Sedo. Nita Sedo. Ashinzwe imibereho myiza y'abaturage mu kagari. Nanjye rero nkabashinzwe umutekano mu kagari. Ntabwo dushaka icyumba rero nta kibazo. Nushaka rwose ibintu bakora. Ahubwo bwira uwo musaza asohoka. N'uwo bari kumwe. Ya. Kumwe muyobozi ntabwo twabamenye. Mwatubabare. Muraza kubamenya humura. Tubabare kubitiranya n'indaya. Mzee! Mzee! Ayi waruhara. Kuki? Yapfuye. Ninde wapfuye? Ninde wapfuye? Twe turi kujya twegeka. Hanyuma nimwegeka. Bo ntacyo kibazo. Reka wikeze muzehe. Bwira uwo bari kumwe n'abasohoke cyangwa wowe. Iyi nzara undi muryango igira? Si uyu gusa. Ubwo ntacyo ahinduka ibyo bace mu mabuye. Reba iki gitabo. Icyo bandika papa. Ubona hari ikintu kirimo? Yandika iki se wowe? Iyi ni intuzi. Ni registre y'umunyeshuri ngo nk'umwaka turebe. Okay. Mu wa gatanu primaire. Genda urebe mu nzu y'abayobozi. Uyu musaza ntabwo yacika. Ndebere mu nzu. Umuntu wapfuye byari. Muyobozi si ugupfa gusa ahubwo hari n'uruhinja. Genda hariya muyobozi. Yapfuye se ko harimo n'uruhinja ahubwo? Cara mu biro byawe tugusanzemo. Cara mu biro. Icare. Cara mu biro. Twamaze. Karame. Uwo muntu ngo muri mu nzu se bimeze bite? Mu nzu se. Mu nzu nyine. Oya. Genda umuzane. Genda umuzane. Sinakubwiye. Simone weho, ku munsi wowe usohotse wenyine. Nakubwiye ko byarangiye. Ngiye kumubwira ngo icyo byarangiye. Oya. Niko gusanze ngo ari kumwe n'umwana. Umwana muto cyane. Ushaka ko ufite nk'imyaka nka 18 n'itanu. None se ubundi ugira ngo ibintu bibera mu bwisho nk'ibisa abana bari bazanamo hari ikindi babihishe. Do. Reba mu mutwe n'amacyane umuyobozi ariko. Ariko save wibukoraho nawe. Yemwe. Muzehe. Umukozi biki? Oya, ntabyo nyine none se bari ariko tuhasanga. None se ko atari guhumeka? Reba nawe nyine. Ngo? Reba naho moto harimo atazubabona. Iki? Nawe reba nyine. Ese vuga neza. Nta moto abona se. Wafashwe. Akamubwira icyo amaraso. Ngeze ko ndari. None ubwo bigiye birakugendekera gute? Simbizi. Mbere na mbere uribwirije yicara hasi. Mbere na mbere mpamagaye imodoka. Hamagara imodoka, kuko aba bantu ibi bintu bakora nta nubwo bibaho mu Rwanda. Inzu y'umuntu niyo mukoreramo lodge. Nakoze bimwe, amafaranga ni mabi. Amafaranga ni mabi. Wisafara cya kibazo dusanze ari byo da, dusanze harimo n'igisaza, ahubwo amakuru atari meza. Mbare wa musaza. Ngo ni uko umwana barari kumwe yitabye Imana. Munyure hano. Umva muzehe, rwose wa musaza, urumva? Oya, buretse. Mubaze uyu musaza. Uramubaza iki? None ko Buretse. Uyu musaza. Buretse twereke ibyangombwa by'iyi business. Yego, icyo nicyo nashaka. Erekana ibyangombwa by'iyi business washinze aha ngaha y'amarogi. Ariko icara hariya. Rwose mwabaye. Icara hariya. Uriya Nagukozaho yicaye no inyuma. hasi aho. Urumva rwose mwabayobozi, ni amacogini. Hariho dusanze iwanyu ngo ndamwishe. Ngo? Ntabwo rero tubajije. Narashonje, ndavuga nti mbura mbese icyo gukora. Nakoraga akazi k'ubuzamu, hari abari kubaka iriya minitirafu, none ni ibisima. Turakubajije ngo Ibyo bintu twereke byo kukubaza. Ibyangombwa by'iyi business, ibyangombwa utwereke byawe. Icyapa washinze aho kiri, utwereke abasekirite aho bari, hanyuma utwereke mu ikaye abo bantu wandikamo bigenda Ubu bite. ni muri 32 nshiga nta nubwo nize ngo ndangize. Ndangije ubwo ndagenda baho mu buzima, nkaba mu bukarani, nkaba mu bu Aho muyobozi, no ibintu ariko kubaho mu ubundi biratureba, ibyo ntibitureba. Mureka atinze amasaha, sibyo? Yego, cyo kuzana Mureka byo. atinze amasaha, sibyo? Murababarira, nta byangombwa Bageze mfite. aha bamutwara nta cyangombwa ufite. Ni ukuvuga ngo business ukora ntabwo yemewe. Wabitewe n'iki? Ni inzara. Hanyuma ufite inzara arahemuka. Mumfoto. Ajya ni wose. Mumfotorera. Uranywa agasururu nawe ugasoma. Oya. Nibyo, turakaba. Ugira ibyo wakoze ugere kubona ruswa. Oya, ariko Icyo ni icyaha cya kane wakoze. Ruswa ntabwo ndi ukora, kambese izi noti ni nzima, na original. Twabibonye. Nta Nawe. kibazo. Na original izo agasuru. None si ntambabarira koko, none ndi kubasaba. Twakubwiye ngo wicare, Umva. icyo uvuga byose bivuge wicaye. Muze mu nzu, baye mu nzu. Mumbabarire. Tuba tugiye kubana n'umurambo koko. None si Injira mu nzu nawe. Mwamwishe. Injira mu nzu. Kandi ni wowe ubiteye wa musaza. Reka dutegereze, sibyo? Baze babajyane, sibyo se? Noneho urebe ikintu gitangaje mu bigaragara ko koko uyu musaza yari ari mu manyanga. Reba ahantu yakoreraga ibi bintu, nta n'umuntu n'umwe ushobora gukeka ko hano harimo amaroji. Ariko si nduvuga ngo barabakeka ko abaroji, ubundi abantu baza mu mico mibi baza kwangiza abana nk'aha ngaha ugira ngo bajye ahantu hazwi. Bajya ahantu nk'aho, ahubwo abantu bashinga utuntu nk'utu ngutu nabo ni ukugenda tubashaka inaha hose, baka ibintu tukabica. Uzwi inzu irimo icyumba kimwe kitagira icya kabiri. Na tuwarete basigaye bazikoreramo izo bizinesi, none ubwo Urengere. Mumbabarire. Nabaye umuyobozi, sibyo, ushinzwe umutekano muri aka kagari. Inzu nk'izi ngizi mwashinze Ahubwo atubwire zigiye n'ahandi. Izi bizinesi zirahomba. Ikibazo cy'uko Urangire na bagenzi. Abireke. Ikibazo Twayihiye. cy'umusarani, iyo ngize abakiriya mbahaga utudobo. Ebe. Yajyana indabo nkajyana mu mirima. Ah, okay. Ni kare muze dore Ayiwe, mwambabarira. Bakubabarira iki? Kambazana. Umva se, umva umutekano, muteka, umva se, anda gose, anda gose gose, gajana wagafatara muteka, ayiwe. Yes, ni Manudi wanyu cyangwa se Manudi Show. Ubwo ni kuri social media zose ni show show pa kuri pa, nta n'abarapira man, ariko ntabyo nkoze. So jya kuri YouTube rero wandikemo Manudi Show, ujye ureba filime zanjye, urebe banga zanjye zose mba nateguye. Ni Manudi Show cyangwa se unyite Mucoma bro.